ni ukuvuga ngo uramutse ufite amaso arimbye wararimbye cyane ufite urabona hari abantu baba bafite amaso aba yarabajengereje bakazenguruka ziya bagazenguruka uburayi bakakubwira bata amaso yawe bagiye kuyabaga ni ukuvuga rinete ukazajya uhora wambaye rinete ubu ngubu wowe ubu tuvugana baguhaye randevu yo kuzabagisha ayo maso ariko ayo maso urwaye abasha gukira kandi mu buryo bworoheje ni ukuvuga ngo ayo maso yawe yakira kandi agakira mu gihe gitoya cyane rinete ukazijugunya burundu ntuzongere kwambara rinete n'umunsi n'umwe ibitaro byakubwiye ngo uze bikubaga amaso ukabibwira uti uyu munsi amaso yanjye yakize burundu birashoboka rero ayo maso wazengurukanya amahanga ukazenguruka uburayi bakaguha marinete y'amaso ukambara ukabona amaso akomeje kuzama amarira amaso akomeje kuba imituku amaso yabaye umuhondo amaso arakurya uhoro yakuba amaso arabyimba ayo maso abasha gukira ni ukuvuga ngo iyi miti ngiye kukubwira ikiza amaso ayariyo yose yaba amaso y'amarogano arakira yaba aya maso aterwa na diabete arakira yaba aya maso aterwa n'umwijima aya maso aba umuhondo arakira yaba aya maso aba umutuku arakira yaba aya maso azama amarira arakira yaba aya maso abyimbagana arakira yaba aya maso yarya tugahuru yakuba arakira iyi miti rero ngira ngo nkubwire haruguru iyi miti ibasha gukiza ubwoko bw'amaso ayariyo yose uragenda ukareba umuko umurinzi cyane cyane izindabo z'umurinzi icyangwa se ukareba karoti cyangwa ukareba umwisheke ibi nibishishwa by'indimu ukareba na regime cyane n'amashereka ni ukuvuga ngo regime tuba tuvuga ikora ku maso yananiranye ni regime ibiriho ibintu bibisi ni ukuvuga ngo tuvuga regime y'ibintu bibisi ni ukuvuga ngo ufata agasahane ukagakatiraho ibintu bibisi ibyo bintu bibisi ukabiga mu gitondo na saa sita na nimugoroba ibintu bibisi rero bikomeza amaso ibintu bibisi bivura amaso uretse ko hari n'imiti twababwiye haruguru nayo ibasha gufasha amaso ugafata karoti mbisi ukazikatira ku isahane ugafata amashuma mabisi ukayakatira ku isahane igitunguru cy'umweru ugakatira ku isahane igitunguru cy'umutuku ugakatira ku isahane ugafata indimu ukayikatira ku isahane n'ibishishwa byayo n'urunyanya rukeya ugakatiraho na tungurusumu ugakatiraho dukeya ugakatiraho natanga wize nkeya no kuvuga ngo ibyo bintu bibisi ukabiga mu gitondo ari bibisi na saa sita ari bibisi na nimugoroba ari bibisi gukomeza kurya ibintu bibisi biha imbaraga amaso bigatuma amaso abasha gukira cyane cyane niyo ari amaso aterwa n'amarozi urumva hari imiti myinshi cyane ivura amaso y'amarugano urumva harimo umuhanga indabo z'umuko umushishiro n'indi miti igitandukanye ukeneye nk'igipimo rero wenda uhamagara nka muganga akabasha kukwereka igipimo uburyo amaso y'amarugano avurwa agakira ukeneye nka muganga wamuhamagara kuri 0 7 8 12 53 54 cyangwa se 0 7 2 50 95 110 ni ukuvuga ngo amaso y'amarugano nayo arakira uretse ko hari n'ukundi kuntu amaso avurwa mu buryo bw'imigenzo cyangwa se imiziririzo ni ukuvuga ngo hari nk'amaso y'amarugano abasha gukira ari uko ukoze iki ari uko ukoze nk'umugenzo genzo runaka hari ukuntu ufata urabona nk'amaso arimo kukurya cyane akazamo amarira yamarira ukayahanagura ukagenda ukayasiga ku giti cy'umurinzi kiriya giti bita umuko ni ukuvuga ngo ayo maso amari kwakunda amarira barimo kuza mu maso ukayahanagura ukagenda ugasiga ku murinzi ugasiga uvuga uti va ku giti jya ku muntu uhita usiga ku murinzi ako kanya
amaso y'amarugano agakira. Hari n'ukundi kuntu rero bavura n'andi maso, urabona wanatokowe, uri watokowe urimo kugenda mu nzira, ubwo ni mu buryo bwo kuvurisha imigenzo cyangwa imiziririzo gukora nk'umugenzo, amaso agahita akira. No kuvuga ngo urimo nko kugenda uka amaso ukabona rakuri yaratokowe, uhita ufata ivu ivumbi ukajyiga irenze ukavuga uti va ku giti jya ku muntu, ivumbi ukajyiga irenze. Ako kanya rero amaso ubugayo urumva wayavura ukoresheje n'imigenzo cyangwa ukoresheje imiziririzo. Hari ukuntu ushobora ijisho rishobora gukomereka cyangwa se ijisho rikajyamo imiyenzi, icyo gihe ukamuriramo iki? Ukamuriramo amashereka. Okay, ni ukuvuga ngo rero amaso aravurwa gakira. Ushobora kuba wowe uneze amatwi ufite ikibazo cy'amaso yarakunaniye, bakubwira ngo amaso yawe barayabaga bayanogururimo bayajugunye, bakubwira ngo amaso yawe ntazakira, bakubwira ngo akira rinete. Aka kanya tukivugana izo arinete zikuremo uzijugunye, kubera ko ntuzongera kurwara amaso kundi, ntuzongera gutaka amaso kundi. Uyu munsi amaso yawe arakize, kuramo rinete uzijugunye. Kuko uwo muti narawugenzuye cyane nkukorera ubushakashatsi, kandi abantu benshi bari bafite amaso yari yarananiranye yagiye akira. Hari amaso aterwa n'uburwayi. Hari umuntu ushobora kurwara diyabete akarwara diyabete igatuma atabasha kureba neza, ibyo bita miyopi. Cyangwa se hari n'ushobora kurwara umwijima, amaso akagenda akaba umuhondo bikananirana. Hari amaso rero aterwa n'uburwayi bwo mu mubiri, hakaba amaso y'amarugano, hakaba n'amaso umuntu avukana, amaso y'imiryango. Aburi muryango hari igihuvu, hari ibintu bya karande byo mu muryango, ugaho zajya amaso yawe ahora kurya ariko ari ibintu byo mu muryango, uyavura kanga gukira. Rero ni njye muntu wa mbere ku isi uvura amaso y'ubwoko bwose, yaba ari amaso ari mishaja arakira, yaba ari amaso abyimbagana arakira, amaso ubukuba kuba, amaso atukura, amaso aryana, kwakunda ubureba ibiyezeyeze, kwakunda ubureba ibintu ukabona utabibona neza, amaso agira gute? Arakira. No kuvuga ngo rero muri kumwe na muganga Emma ukuganiriza n'izi byo kuvura kinyarwanda, narahuguwe, mfite impamyabumenyi n'impamyabushobozi kuko ndi umuntu wabihuguriwe mu bijyanye n'amaso, kandi nkaba ndi n'umuganga w'amaso. Okay, reka rero dukomeze tuvuge ese koko wa ukurikiye iki kiganiro, ndagira ngo ukore subscribe, ukore share kugira ngo nabandi bantu barwaye amaso iki kiganiro wowe wagira gutyo, ukabaha nka caring, ukabaha ka like, ukababwira bagakurikirana iki kiganiro. Kugi ukurikiye iki kiganiro kirajya kurangira amaso yagize gute? Yakize burundu. Ni ukuvuga ngo rero muri iki kiganiro tujya tugira ni ikiganiro cyitwa God is 12, ni ukuvuga ni ikiganiro cy'Imana 12. Ikiganiro cy'abamana 12 rero tubasha kwigiramo ibintu byinshi, tubasha no kuvuga ku mana zigiye zitandukanye. Hari mana nyinshi zagiye ziba mu Rwanda, zagiye zinazimira bamwe na bamwe batazi. Nk'ubu ngubu nakubwira nk'Imana yabaga mu majyepfo bitaga Imana y'irarire, yarazimiye kubera ko iryo rarire ni cyabaga ari irarire rinini cyane, ikiyoka cyajyaga kiza muri iryo rarire, abantu bakaza kugitambira bagatanga amata bakakizana ibyo kuyiga kugira ngo icyo kiyoka kibe cyabasha kunywa no kuyiga. Icyo kiyoka noneho kikabaha urubyaro, kikabakiza n'indwara nyinshi zigiye zitandukanye. Iyo mana y'irarire rero yabaga mu majyepfo, abantu benshi bazaga kuyitambiraho ibitambo, bagatanga amata, bagatanga ibyo kuyiga, ababuze urubyaro bakarubona. Habagaho rero n'indi mana bitaga Imana y'umurinzi. Imana y'umurinzi rero abantu benshi bazaga kuyiramya, bakayizenguruka, bagatanga inzoga, bagatanga, bakabaga amahene, bakabaga amaka, bakazenguruka umurinzi, umurinzi ukabaha urubyaro. Iyo yari Imana y'umurinzi nayo yabaga mu Rwanda,
niyo mana yirarire kuko basogokuru cyane bari babizubereyemo kuko sogokuru nawe numwe waramyaga izo mana nawe yarazizi hari mana nyinshi rero hari mana y'umwijima hari mana y'umucyo hari mana nyinshi zagezi zibaho kandi zikomeye hari n'Imana y'igangombe hakaba na nyabingi biheko uretse ko turi bunatumire n'Imana bitaryangombe kigaba bingana nyundo tuze kuyivugisha hari n'Imana yitwa nyabingi biheko nawe turaza kumuvugisha tumuhe karibu nawe aze kugira ikintu atubwira kubijyanye n'amaso y'amarogano bari banatugira n'inama n'uyu nguyu ryangombe kigaba bingana nyundo na binego ni umusaza kandi w'umuhango z'ibyinshi cyane n'uyu mukecuru bitanya bingi biheko nawe azi byinshi ashobora no kutubwira uburyo umuntu yavura amaso y'iki y'amarugano. Okay, turakomeje rero abantu benshi cyane bajyaga hari ikiganiro twajyaga twakoze kiri muri episode ya mbere yitwa God is ni ukuvuga ngo icyo kiganiro abantu benshi cyane baragikunze cyari cyiza cyane cyavugaga ku mana 12 ziba mu Rwanda izo mana 12 rero ziba mu Rwanda zikora ibitangaza abantu benshi cyane bibazaga se ziba heze tura hehe ni nayo mpamva benshi cyane bagendaga bazikorera nk'indaro ukumva nk'umu majyaruguru bafite indaro y'Imana cyangwa se bayikoreye uruhimbi cyangwa se bayikoreye ahantu igomba kuba nyabingi biheko bamwubakiye akazu ukumva mu majyepfo bari bafite yitwaga Imana yirarire ukumva hari igangombe ni ukuvuga abantu benshi cyane buri ntara buri gace kagendaga kagira Imana yako ugasanga gitarama ifite Imana yako ugasanga kibuye ifite Imana yako kibungo ifite Imana yako byumba ifite Imana yayo kera ariko izi Imana z'abanyamahanga zitari zaza aba bazungu batari baza ngo batwigishe Imana ya Isiraheli batwigishe Imana y'Imaka n'Imadina batwigishe Imana ibataraza nyine ni ukuvuga ngo buri gace kose kagiraga Imana zako. Sogokuru wanjye rero atarapfa yabayemo mu bantu babinyigishije cyane kubera ko twagiraga akanya ko kwiga tugafata amakayi tugafata amakaramu tukandika amateka tukiga byinshi cyane bigiye bitandukanye. Okay, mu kiganiro rero twari twarababwiye yuko hari ni ikindi kigisho tuzagarukaho aho twababwiraga yuko uriya mugore wicaye ku mazi menshi uwo mugore nyine bamwita nyina w'abamaraya. Nyina w'abamaraya rero wicaye ku mazi menshi wicaye ku nyamaswa. Iyo nyamaswa rero uwo nyina w'abamaraya yari yicayeho ni inyamaswa ifite imitwe 7 ikanagira n'amahembe 10. Iyo nyamaswa rero ni inyamaswa yari iteye ubwoba cyane kandi kanganye kuko yari ifite amazina yo gutuka Imana. Ayo mazina rero yari yanditse mu ruhanga rwayo. Ayo mazina ni ukuvuga ngo yaravugaga ngo Babuloni ikomeye nyina w'abamaraya kandi se nyina w'ibizira byose byo mu isi. Ni ukuvuga ngo aya mazina ari kuriye iyi nyamaswa Babuloni ikomeye nyina w'abamaraya kandi nyina w'ibizira byose byo mu isi. Ni ukuvuga ngo iyo bavuga nyina w'abamaraya baba bavuga Roma nyirisito. Ubirebe mu byahishuwe igice cya 17 ni ukuvuga ngo n'ubuhanuzi kandi ubwo buhanuzi bukaba bugize gute bwisobanuye. Iyo nyamaswa yahozeho kandi iyo nyamaswa ntago ikiriho. Ubu iyi nyamaswa ubu tuvugana irimo kuzamuka ivuye ikuzimu ije ku isi kandi ubu tuvugana yarangije kugera ku isi irimo gukora. Ubu tuvugana uruguma rwayo rwarangije gukira ubu ngubu irimo gukora nka Roma nyirisito.
Iyo bavuga inyamaswa yakomeretse uruguma rwica, baba bavuga Roma nyirisito, baba bavuga Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga ngo inyamaswa yakomeretse uruguma rwica, uru ruguma rwa Kiliziya Gatolika rwakomeretse mu gitabo cy'i uriya mwanditsi Yohana niwe wabivuzeho cyane, igihe Kiliziya Gatolika yakoraga inama hakavamo abayobozi bamwe bo muri Kiliziya Gatolika nibumvikane n'abandi bayobozi, abayobozi ba Kiliziya Gatolika bagashwana nyine bagatandukana, abamwe mu bayobozi ba Kiliziya bagasohoka muri Kiliziya Gatolika hari i Roma, abo bayobozi bamwe baragenda bishingira amadini, ariho havuye aya madini y'abapantekote, aya madini agiye atandukanye. Ni ukuvanga aya madini menshi yavuye muri Kiliziya Gatolika. Icyo gihe rero Kiliziya Gatolika ikimara gutakaza aba banyedini bari bayisohotsemo bakajya kwishingira andi madini, yahise ikomere ku ruguma rwica. Iyo bavuga inyamaswa yakomeretse uruguma rwica, ni Kiliziya Gatolika yatakaje abayobozi bayo bagiye kwishingira andi madini. Noneho yo bavuga nyina w'abamaraya, yo bavuga marayi ikomeye hano muri iki gitabo cya Yohana, yo bavuga marayi ikomeye, yo bavuga maraya baba bavuga Kiliziya Gatolika. Noneho yo bavuga abana ba maraya baba bavuga ya madini yavuye muri Gatolika. Ndumva wasobanukiwe cyane wewe watwandikiye ku mbuga nkoranyambaga. Nabonye message yawe kuri 0725 95 110. Ndumva wasobanukiwe. Iyo bavuga inyamaswa baba bavuga ubutegetsi. Iyo bavuga umugore wa maraya ufite amazahabu, ufite amadiyama, urimbishijwe imyenda y'imihembo, urindi wambaye amazahabu, wambaye amadiyama, ufite amabuye y'agaciro, ni ukuvuga ngo Roma niyo ya mbere ikize cyane ku isi. Idini rikize cyane ku isi ni Gatolika. Iyo bavuga nyina w'abamaraya ufite amazahabu n'amadiyama, baba bavuga Kiliziya Gatolika niyo ifite amazahabu, Kiliziya Gatolika niyo ifite amadiyama, Kiliziya Gatolika niyo ifite amabuye y'agaciro. Iyo bavuga uwo mugore wa maraya urimbishijwe w'umukire cyane, baba bavuga Gatolika, Kiliziya Gatolika, baba bavuga Roma nyirisito. Niyo mpamvu ugomba gusobanukirwa ibyahishuwe. Ni nge muntu wa mbere ku isi uza amateka yabijyanye n'iyobokamana, ni nge muntu wa mbere ku isi wize teoloji nyinshi, nize teoloji y'abanyanigeriya ndayirangiza, mbona impamyabushobozi, impamyabumenyi n'impamyabushobozi, niga teoloji y'abongereza ndayirangiza, mbona impamyabumenyi n'impamyabushobozi, niga teoloji y'abanyamerika iri international ndayirangiza, mbona seritifika na diplome, mbona mbese impamyabumenyi n'impamyabushobozi. Ni ukuvuga ngo rero njyewe tuvugana ndi umuhanga kandi nkaba ndi n'umushakashatsi, nkaba ndi narabaye n'umunyeshuri riga wa mbere ukomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu bimeze iyo bavuga ibyahishuwe igice cya 17 baba bavuga Kiliziya Gatolika n'amateka yayo no kurangira ku isi, kuko iyo nyamaswa yazamutse baba bavuga ubutegetsi bwaje burimo gutegeka. Noneho nyina w'abamaraya akaba ariyo Kiliziya Gatolika, ni ukuvuga ngo ubu irimo gutegeka isi yose. Kubera ko impamvu irimo gutegeka isi yose, murabizi iriya nama iherutse kuba, urugaga rw'amadini rwari ruyobowe na Papa Francis, uru rugaga rw'amadini, amadini yose yasinye yuko yemeye kujya muri Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga ngo amadini yose yihurije mu rugaga rumwe asinye isezerano yuko agomba gukorera hamwe, kandi urwo rugaga rw'amadini rukayoborwa na Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga ngo urugaga rw'amadini, amadini yose yo ku isi ayoborwa na Kiliziya Gatolika. Ni ukuvuga ngo uruguma rwa ya nyamaswa rwarakize,
uruguma rwa ya nyamaswa rwarakize kubera ko kwiherezo nyina w'abamaraya yihuje n'abana ba maraya. Iyo bavuga abana ba maraya baba bavuga abarokore, abanyaga abarokore, abapantekote, amadini yose ya gipantekote ni maraya, n'abana ba maraya. Aba bana ba maraya rero dore kwiherejwe bihuje na nyina w'abamaraya. Nyina ni gatolika, abana naba nabangaba madini ya gipantekote. Ni ukuvuga ngo iyo bavuga Roma nyirisitu cyangwa se bavuga gatolika baba bavuga maraya. Mu buhanuzi gatolika yitwa nyina w'abamaraya. Noneho mu buhanuzi aya madini ya gipantekote mu buhanuzi yitwa nyina w'abamaraya. Ariko wasobanukiwe uriya mugabo wanyandikiye ku rumbuga nkoranyambaga ndumva yasobanukiwe. Iyo bavuga nyina w'abamaraya baba bavuga kiliziya gatolika mu buhanuzi. Iyo bavuga amadini ya gipantekote mu buhanuzi yitwa abana ba maraya. Ariko noneho kwiherezo barihuje. Urabizira na miherutse kubejo bundi ngira ngo ku mateleviziyo mpuzamahanga wagiye uyakurikirana iriya nama yabaye amadini yose yihuza na gatolika. Ni ukuvuga ngo abana ba maraya bihuje na nyina. Ni ukuvuga ngo rero ubwo isi yacu nta kindi gisigaye rero nukuvuza inzogera cyangwa se kuvuza ifirimbi ya nyuma, kuko nicyo cyari gisigaye kugira ngo habeho kugomera isumba byose. Kubera yuko uyu mugore ufite amazahabu tubona mu byahishuwe ngafite amazina yo gutuka Imana, ngo kandi uyu mugore ngazarwanya bera ngabane azarwanya bera ariko Imana izabarwanirira, ngazarwanya n'isumba byose. Uyu mugore rero iyo bavuga umugore baba bavuga itorero, iyo bavuga nyina w'abamaraya baba bavuga gatolika. Ni ukuvuga ngo rero yuzuye amazina yo gutuka Imana kandi noneho arwanya bera. Ni ukuvuga ngo abantu batemera kujya muri rura rugaga ngo babe bakurana n'urugaga rw'amadini, aba bantu bazahigwa nk'imbwa, bazahigwa bukware, bazicwa, bazarenganwa, bazirukanwa, bakurwe mu byabo. Ni ukuvuga ngo uzabirebe mu gitabo cy'ibyahishuwe urebe ukuntu abahowe Yesu Kristo barimo kubabazwa nyine abantu bahowe, abantu bazazira izina rya Yesu aribo. Ni ukuvuga ngo ati Kristo na n'ubu arimo gukora. Ni ukuvuga ngo abantu benshi bazajya bazira kuba baramenye Kristo. Ibyahishuwe bivuga neza cyane, ariko no mu gitabo cya Danieli igice cya 11 n'icya 12 naho kibivuga neza yuko abantu benshi bazarokoka bande bagakira inkota, kubera yuko uyu umwami w'umunyamwaga ugiye gutegeka urimo gutegeka, kubera ko isi nyine irimo gutegekirwa hamwe isi irimo gutegekwa na Roma nyirisitu. Ni ukuvuga ngo icyo kiliziya gatolika ivuze amahanga yose ahita gifatisha intoki zombi. Ni ukuvuga ngo Bibiliya irabisobanura neza urebye muri kino gitabo. Uretse ko na Bibiliya ntagatifu nayo irabivuga mu byahishuwe igice cya 17. Iyo bavuga nyina w'abamaraya Bibiliya ntagatifu ivuga ngo ni kiliziya gatolika, yo ihita ibishyira ku mugaragaro. Urumva ko ni ibintu kuko bi ukeretse umuntu wenda udasoma ngarebe, iyo usomye ibyahishuwe igice cya 17 uhita ubibona koko ko Bibiliya ntagatifu ihita ibisobanura. Ni nayo mpamvu ku isoko utashaka izi Bibiliya ntagatifu ngo zibone, ariko nge Imana ishimwe nge Bibiliya ntagatifu ndayifite kuko nayibonye kera. Ntago washaka Korwani ngo uyibone kubera ko Korwani zarabuze, ariko nge Korwani ndayifite, mfite Korwani iri mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo mfite na Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu, Bibiliya ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo iyi minsi yacu ni iminsi ikomeye cyane, kubera ko ari igihe cyo kugaruka k'umwami, kandi ni igihe cyo gukora kwa Antikristo. Ubu Antikristo arimo gukora, kubera ko ubu bwami turiho turi ku bwami bwa nyuma. Ubu turi ku bwami butegekirwa hamwe kandi butegekwa n'umwami umwe. Ni ukuvuga ngo ubu bwami butegekirwa hamwe ni bwa bwami Danieli yahanuye bw'amano y'ibyuma
nibumba amano y'ibyuma nibumba n'ubwami buvanze n'ubwami bw'abirabura n'abazungu bakorera hamwe bava buvanze mvuze ngo kiriza gatolika ni itegeka isi na n'ubu ngubu ni iri mu gutegeka ni ukuvuga ngo ya nyamaswa wabonye mu byahishuwe igice cya 17 iyo bavuga imitwe irindwi baba bavuga abami barindwi na abami barindwi rero bishuti za hafi za Roma kandi aba bami barindwi bahaye ubutware Roma kugira ngo iyobore isi none uyu bavuga amahembe 10 aya mahembe 10 wabonye ari kuri iriya nyamanswa nuko uvuga ngo aya mahembe 10 na abami 10 aba bami 10 bakaba bakorana bya hasi na Roma nyirisitu kandi akaba ari nabo baha ubutware Roma nyirisitu kugira ngo iyobore isi ya nyamaswa wabonye ni ubutegetsi wa ya maraya ikomeye yicaye ku nyamaswa no kuvuga ngo ya maraya baba bavuga kiriza ya gatolika baba bavuga Roma ya maraya Roma yicaye ya maraya baba bavuga ni Roma ya maraya bisobanuye Roma nyirisitu noneho ya nyamaswa ya maraya yicaye ku nyamaswa yicaye ku butegetsi nyine yicaye ku nyamaswa inyamaswa ari bisobanuye ubutegetsi urumva no kuvuga ngo tuvuga iyo bavuga nyine mu buhanuzi murabizi kinyamanswa ari ubutegetsi reka dukomeze rero dukomeze turebe ese koko iyi si yacu irimo kugenda igera hari ndimuka yego nyine iyi si yacu irimo kugenda igera ku iherezo ni ukuvuga ngo wibutse iby'umwami wacu Yesu Kristo yavuze muri Mateo 24 ngo nimubona abantu bajya banywa banezerewe bashyingirana mukabona intambara hirya no hino mukabona indwara z'ibyorezo nka corona mukabona indwara mukabona hirya no hino mubona intambara mubona bihugu by'abarabu birwana mubona intambara muri Somalia umva intambara mubona abayisira abanuza abapalestina barwana n'abayahudi bapfa iriya ntara uriya musigiti uri muri Yerusalemu barwana bagira gute kubona abandi bagira gute mubona intambara hirya no hino muzamenye yuko isi yacu igeze kwiherezwa ariko ni nayo mpamvu Bibiliya yavugaga ngo irihuriro ry'amadini rizihuza isigeze kumenuka isigeze kundunduro ehe mpamvu abahanuzi benshi bagiye babihanura nari na witera bihanuye n'abandi benshi ni mu byahishuwe barabivuze no muri Daniyeli barabivuze ngo urugaga rw'amadini ruzihuza isi yacu igeze kwiherezo ariko urugaga rw'amadini ubu tuvugana rwarangije kwihuza amategeko 10 yose amwe namwe barayahinduye itegeko rya kabiri bararihindura itegeko rya kane bararihindura rya 10 bararihindura ariko cyane cyane bari bagamije kwica itegeko rya kane ryavugaga isabato iyo sabato rero wibuke ko isabato ari iduhuza n'Imana wibuke yuko isabato ari cyo kimenyetso cy'Imana n'abantu wibuke yuko isabato itabayeho n'Imana ntiyabikiriho isabato itabayeho n'umuntu nawe ntiyaba akiri umuntu wibuke yuko isabato nitubwira umunsi wo kuremwa kuruhuka umunsi w'ikiruhuko iremwa nuko uvuga ngo isabato itabayeho niremwa n'igabaho isabato itabayeho n'Imana niyabaho isabato itabayeho n'umuntu niyabaho kuko isabato iduhuza n'Imana ni nayo mpamvu muri Yesaya havuga yuko isabato tuzana no mwijuru nabwo tuzayiruhuka ibindi byose bizakurwaho bizezeshwa umuriro isizezeshwa umuriro ijuru rizezeshwa umuriro isi zakunjwa umuntu azahindurwa mushya no kuva ibintu byose bizahindurwa ariko isabato ntago izigera ihindurwa kuko tuzajya tuyiruhuka no mu ijuru ni nayo mpamvu aba bakarudaya bahinduye amategeko cyangwa se jewiti cyangwa se abajezuwiti bahinduye amategeko ariko abajezuwiti nyina bari ibihugu umunani bikize kandi ibyo bihugu abayobozi babyo abayobozi bakaba barize mu mashuri akomeye cyane y'ubupapa akaba ari inshuti z'abapapa nyine ni ukuvuga bo babona n'amategeko avuye kwa papa bakayubahiriza bakanayakora ni ukuvuga ngo abajezuwiti cyangwa se jewiti n'abana b'abapapa yego abapapa ntibabyara ariko abapapa baba barishyuye amafaranga menshi b'abajezuwiti
witi bakiga amashuri bakamenuza abo baje witi nyine byo bihugu bikize bikiga amashuri bikamenuza bikiyamamaza bikaba ba perezida bikayobora ibihugu bigiye bitandukanye no kuvuga ngo abaje witi ni ibihugu biba bikize cyane biyoboye isi ubwo nibyo bihugu biyoboye isi kandi bifata n'ijambo rikuru icyo bivuze isi yose ishyiraho akadomo nukuvuga ngo kandi ibyo bihugu bikize cyane bikaba biyobowe na papa nukuvuga ngo rero niyo mpamvu bose bahurije hamwe batora ku amategeko ari mu gitabo cyo kubara mu gitabo cyo kuva nimero igice cya 20 mu gitabo cyo kuva 20 okay mu gitabo cyo kuva urabizi yuko ari amategeko 10 y'Imana tugenderaho ubu urabiza amategeko atabayeho abantu babibyigenge bakaba bicanye bakabibyihebe isikangirika isikayinduka umuyonga niyo mpamvu amategeko kubera ariho niyo mpamvu isi imeze nka paradizo ni nayo mpamvu n'Imana yashyizeho amategeko 10 no kuvuga ngo iyo umuntu agiye gukora icyaha itegeko rihita rimugonga icyaha akakireka ni nayo mpamvu amategeko ari meza kubera ko uyu muntu agiye kugira nabi ahita yibuka ati ingingo ya kanaka ivuga gukirana gukika agahita ariki gukora icyaha umuntu yagiye kwiba ahita yibuka ati mu ngingo ya 20 ya kangahe itegeko riravuga ngo umujura ahanishwa iki niki umuntu yagiye kwica itibuka ati ingingo ihanisha igihano cya burundu cyo gufungwa burundu ako kanya gahita bireka umuntu yagiye gukora urugomo cyangwa gukubita gukomeretsa ahita yibuka ati ingingo ya kanaka iravuga ngo gukubita no gukomeretsa umuntu akatirwa imyaka kuva kuri 10 n'ingahe kuzamura no kuvuga ngo agahita ariki cyaha no kuvuga ngo amategeko kuba yariho atuma ibyaha bitaboneka kuko ujya gukora icyaha itabone itegeko rimugonga agahita kireka no kuvuga ngo ni nayo mpamvu n'Imana nayo yashyizeho amategeko wibuke ko munsi yamaze imyaka iminsi 40 atagatanywa Imana imwandikira ku bisate bibiri by'amategeko 10 ayo mategeko 10 ni y'Abisiraheli bari kugomba ibindi byose byagiye byandikwa n'intoki z'abantu ariko amategeko 10 iyo yari yanditswe n'urutoki rw'Imana ni Imana yayanditse ku mabuye ariko cyane cyane muri ayo mategeko hari rero itegeko rya 4 ari naryo tegeko rya 4 amahanga menshi yatoye itegeko yuko bagomba guhindura rero itegeko rya 4 bagakuramo itegeko rya 4 bakarisimbuza iryo kwemera ubutinganyi ku isi nuko vuga ngo amategeko yari 10 bakayahindura 11 nuko vuga ngo aya mategeko 10 y'Imana iy'isabato ryo bazarihinduza igo gusenga ku cyumweru naho iryo ubutinganyi riziyongera kuri ya mategeko 10 aba amategeko 11 ubu tuvugana abakarudayo barangije kuyandika no kuyashyira ku karubanda ni ukuvuga ngo rero uko bimeze uko binasobanuye ni ukuvuga ngo aya mategeko 10 irya 2 bararihinduye irya 4 bararihindura ahari handitse kuruhuka ku isabato bahashyiraho kuruhuka ku cyumweru kuruhuka ku cyumweru rero ni ikimenyetso cy'inyamaswa kuruhuka ku cyumweru ni ikimenyetso cya Antikristo nyine no ikimenyetso cy'inyamaswa no kuruhuka ku cyumweru kuruhuka ku cyumweru rero niko gukura kwa Antikristo ni nazo mbaraga za Antikristo ariko murabizi impamvu ku cyumweru abantu bakunda gusenga ku cyumweru ubundi ku cyumweru ni umunsi washyizweho n'abantu ubundi ku cyumweru wari umunsi wo gusengwaho ibigirwamana umunsi wo kuramya ibigirwamana cyane cyane nk'ikigirwamana cy'izuba bakiramyaga ku cyumweru ariko ku cyumweru mvuga ni ku wa mbere kuko Bibiliya ivuga yuko ku cyumweru umunsi twita ku cyumweru ari we munsi wa mbere nawe wenda ukurikirana iki kiganiro uze kubaza abantu bakuru basoma Bibiliya Bibiliya ivuga yuko twebwe ku wa mbere tuwita icyumweru ariko n'ubundi ku cyumweru ni we ku wa mbere ubu ni ukuvuga ngo ku wa mbere w'iminsi irindwi
uzabisome biri mu gitabo Pawulo yuko wa mbere w'iminsi irindwi, Mariya Madalena bajya kureba imva ya Yesu ku wa mbere w'iminsi irindwi, ba Mwuka Wera amanuka mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere, ku munsi wa mbere w'iminsi irindwi, ku munsi wa mbere, ni ukuvuga ku wa mbere nyine niho Umwuka Wera wamanutse mu ijuru, ubonekera ba Petero na ba Yohana bari mu nzu bikingiranye, Umwuka Wera yamanutse ku wa mbere. Ni ukuvuga ngo nubwo ku wa mbere ariwo wibigirwamana, ku wa mbere ariho basengaga izuba ku wa mbere, ariko yubajije abapantekote ukababaza ati se kubera iki musenga ku wa mbere, batubwira yuko ku wa mbere ariwo munsi Yesu yazukiyeho, bakatubwira yuko ku wa mbere ariho Roho Mutagatifu cyangwa Umwuka Wera yamanukiye intumwa ku wa mbere, bakatubwira ko ku wa mbere Yohana yari mu mwuka yandika ibyahishuwe. Ariko reka nkubwire ku wa mbere nubwo ariho Yesu yazukiyeho ku wa mbere, nubwo ariho Mutagatifu yamanukiye, ntago twakagombye gusenga ku wa mbere, ntago twakagombye no kuruhuka ku wa mbere, kubera ko umunsi wose rega wanasengera n'Imana yakumva, ariko atari ku wa mbere umunsi w'ibigirwamana. Uretse ko ni nayo mpamvu isabato y'umunsi wa karindwi bazayihinduza ku wa mbere, ni ukuvuga ngo umunsi wa karindwi bazawuhindura uwa mbere. Isabato bajye bababwira ati mwebwe muruhuka isabato, mujye muruhuka isabato ku wa mbere w'iminsi irindwi. N'ubundi kuruhuka isabato ku wa mbere nta kintu nta kibazo, kandi iminsi yose ni imwe, ariko ku Mana ntago ari imwe. Kubera iki se Imana yashyizeho itegeko rya kane ngo mujye muruhuka ku isabato ku wa mbere? Ku wa karindwi nako, ku wa mbere ni ku cyumweru. Ubwo nanjye nari ngiye kubyitiranya, ubwo Satani yari agiye kumvangira, ariko ku wa mbere ni ku cyumweru, ku wa karindwi ni isabato. Isabato y'umunsi wa karindwi, icyumweru cy'umunsi wa mbere. Ubundi ku wa mbere ni ku cyumweru. Okay, reka twikomereze rero, wenda twe gutinda kuri ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo isabato irera, kandi isabato ni nziza, kandi isabato ni iduhuza n'Imana, kandi isabato ni ikimenyetso cy'Imana n'abantu, kandi isabato ni igaragaza kuremwa ku isi, kandi isabato ni igaragaza ko Imana ihari, kandi isabato ni nayo igaragaza ko umuntu ahari. Ubwo isabato idahari nta Mana yabihari, ubwo isabato idahari umuntu ntiyaba akitwa umuntu. Okay, isabato ni nziza rero, muyikomeze muyubahirize. Iryo tegeko rya kane muri kiranuke ku gato no ku kanini. Okay, reka twikomereze rero ku isabato, cyangwa se tuvuge kuri uwo munsi w'icyumweru, cyangwa se tuvuge ku kimenyetso cy'inyamaswa aricyo cyumweru. Icyo kimenyetso cy'inyamaswa rero cy'icyumweru aricyo ku wa mbere. Ni ukuvuga ngo itegeko rigomba kuva i Roma rivuga riti abantu mwese musenga, mujye musenga ku wa mbere. Urumva, ku wa mbere, kubera ko ku wa mbere ariho Umwuka w'Imana yamanutse, Roho Mutagatifu yamanutse ku wa mbere. Abantu mwese rero musenge ku wa mbere, kandi ababyanze bagomba guhanwa. Ni ukuvuga ngo rero abari itegeko, kandi itegeko abari itegeko nyine, urigomeye arabihanirwa. Okay, reka twikomereze rero, twivugire rero ku bindi, ubwo byari amateka. Ubishaka kubisoma njyewe ahantu nabikuye, nabisomye mu byahishuwe, mbisoma no mu gitabo cya Zakariya, mbisoma no mu gitabo cya Ezekiyeli, mbisoma no muri gitabo cya Danieli. Ubwo amahanga yose agomba gutora itegeko, kandi iryo tegeko twese tukagira gute tukarigenderaho, tugakora isoko rimwe, tukagira ifaranga rimwe, tukagira ubutegetsi bumwe, tukagira n'idini rimwe. Ni ukuvuga ngo isi yacu ikabaho amahoro, kandi ni nayo mpamvu Yesu yavuze ngo aho abantu bazaba bajya banywa bavuga ati nta mahoro, ni naho Umwami Imana azahita batungurira. Kuko tuzaba twidagadura, turya tunezerewe, isi ubona ari paradizo. Ariko rero ni nako kugaruka k'Umwami Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo rero iyi si yacu uko muyibona iragende isaza, ariko njyewe ubigisha na ruhande mpagazeho, sindi umudivantiste,
sindi umugorozi, sindi n'umupantekote, sindi n'umunyagatulika, sindi n'umuyisilamu, si nta dini ngira, ahubwo njyewe ndi umucukumbuzi, nkaba ndi n'umwarimu, nkaba ndi n'umuganga, nkaba ndi n'umuvumbuzi, nkaba ndi n'umushakashatsi ku mana zagiye ziba mu Rwanda. Kuri izi mana zagiye ziba mu Rwanda rero harimo Imana yirarire yabaga mu majyepfo, hakabaho Imana y'umurinzi, hakabaho Imana ryangombe, n'Imana nyabingi, Imana arimye ijuru n'isi, ya Imana rurema, Imana rugira, hakabaho Imana y'umwijima, ari nayo abantu benshi cyane bavuga ngo iyi Imana itanga ubutunzi, kubera ko iyi Imana y'umwijima ari yo rushoferi, umutwara mucyo wa Apoloni, iyi Imana y'umwijima nyine ari yo umwami w'isi, burayo bavuga umwami w'isi babavuga Satani. Muribuka yuko Satani yabwiye Yesu akamubwira bati nupfuka mukandamya ndaguha ubu butunzi bwose. Ni ukuvuga ngo rero Satani nk'umwami w'isi niwe uyobora ubu butunzi bwo ku isi. Ubu butunzi bwo ku isi rero ni Satani ubuyobora kandi abugabira uwo ashatse. Ni nayo mpamvu uzumva ngo abantu bafite amazahabu, bafite amadiyama, bafite amabuye y'agaciro, ni Satani uba wabibahaye kuko niwe mwami w'isi. None sugira ngo buriya Satani yarabeshyaga iyo yabwiraga Yesu akamubwira ati nupfuka mukandamya ndaguha buno ubutunzi bwose bwo mu isi mbugabanye uwo nshatse. Ni ukuvuga ngo rero ibi byo ku isi tubona byeguriwe iki? Byeguriwe Satani kandi abigabira uwo ashaka. Yego n'Imana nayo itanga ubukire n'ubukene, ubundi Imana itanga bibiri. Yego n'ijuru rirakize, nubwo ubutunzi bwo ku isi ari ubwa Satani, ariko no mu ijuru nabwo naho hari ubutunzi. Mu ijuru hari amadiyama ahari. Uzasome mu Gihishuwe 22 ngo tuzatambagira ku rurembo rwiza rwubakishijwe amadiyama, amabuye ya sirafi, amabuye y'igiciro, amabuye akomeye cyane, amadiyama, amabuye meza cyane ku mazahabu no ku madiyama. Ijuru naryo rirakize, naryo rifite ubutunzi, ariko n'ijuru yego Imana itanga ubukire, ariko na Satani nawe atanga ubukire. Ni abami babiri rero, Imana yo mu ijuru itanga ubukire n'umwami wo ku isi, n'umwami w'isi yose nawe agatanga ubukire. Ni ukuvuga ngo rero hariho abantu benshi bahitamo kuramya Satani, hakabamo n'abandi nabo bahitamo kuramya Imana. Ariko abantu benshi baravuga ati reka ndamye Satani azama ubukire. Ni nayo mpamvu usanga mu bihugu nka za Tanzania batamba za nyamweru bazitambira Satani kugira ngo abahe ubukire. Ugasanga muri Amerika za Illuminati, ugasanga ba Bill Gates, ugasanga aba bakire bakomeye bo muri Amerika baratanga ibitambo by'abantu, baratanga iki ngo barabitambira Satani. Bagatamba izo za nyamweru bazitambira Satani ngo kugira ngo babone ubukire buvuye kwa Satani. Ugasanga abantu benshi cyane barakora imigenzo miziririzo bashaka ubukire. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu bimeze iki kiganiro cya aya mateka twigisha muri Bibiliya uyasangamo, nko mu gitabo cya Mateka igice cya 4 uzahasanga Satani abwira Yesu ati pfuka mundamye ndaguha ubutunzi. Ariko Yesu we yireberaga ubutunzi bwo mu ijuru, ntabwo yarebaga ubwo ku isi. Yaravuze si ati we Satani nubwo utampa ubu butunzi bwo ku isi, mu ijuru nifitiye ubutunzi bwanjye kandi nabwo burampagije. Ni nayo mpamvu we nakubwira uteze amatwi iki kiganiro junyurwa n'utwo ufite. Birahagije. Nimba ufite ubutunzi bwo mu ijuru inyurwa nabwo, nimba ufite ubutunzi wakuye kwa Satani inyurwa nabwo. Ni ukuvuga ngo rero turakomeje icyigisho cyacu cyitwa God is 12, ni ukuvuga ngo ni Imana 12 zagiye ziba mu Rwanda, kuko na sogokuru wanjye nawe yasengaga izo mana 12. Izo mana 12 rero sogokuru yasengaga harimo iyo bita ryangombe, ryababinga, na nyundo na binego, ari nawo tugiye kwakira ryangombe tukamubaza ese koko ubu butunzi koko
oho wowe ryangombe ko twari tuzi wowe ryangombe wowe wa ryangombe waturutse mu Bugande mu bwoko bw'abacwezi wowe ryangombe wari ufite amashyo ufite inka ufite n'imbwa nyinshi wahigishaga ufite n'amashyo y'inka ubu butunzi wowe ryangombe wowe wari ufite wabukuye hehe ryangombe turagira ngo tumubaze twumve aho yakuye ubu butunzi turagira ngo tukubaze muzehe ryangombe ni karibu duragatebe icara turagira ngo tukuvugishe bimeze bite ese wowe ubu butunzi wowe waba warabukuye hehe muze tubwire ese ubu butunzi wabukuye hehe Imanza imandwa nizo zabuguhaye none se imandwa imandwa no kuvuga ngo nabantu baba baritabye baba barapfuye nabazimu yo bavuga imandwa barabazimu uyu rero ryangombe arimo kutubwira yuko ubutunzi bwe yabuhawe nimandwa none se ryangombe turagira ngo ukomeze utubwire nyine ubu butunzi bwawe wagiraga inka nyinshi mu mashyamba warahiga gufite imbwa nyinshi ese koko izo mandwa zawe zaturukaga hehe za rizimeze gute twabonye uba mu Bugande uza kuva mu Bugande uza gutura mu Rwanda ese byaba byarakugendekeye gute byaba byaragenze gute ubu butunzi wagiye ubona gute tubwire muzehe ubutunzi bwawe ubukura ku manwa okay sawa rero kuba ubutunzi ubukura ku manwa okay ni sawa rero ubwo mukanya gatoya turaza kwakira undi mutumirwa dufite hano ku ruhande hari umutumirwa dufite uyu mutumirwa muramuzi nyine wenda reka tube turetse kuvugisha ryangombe ryababinga na nyundo na binego no okay muze genda ufate inzoga ufate n'icyo kurya ugende wiruhukire uburuhutse mu mahoro kubera ko uyu musaza mwumvaga ryangombe ryababinga na nyundo na binego uyu musaza ryangombe yaritahiye ubu nawe ni umumana arazenguruka mu birere by'isi ni umumana ni imandwa cyangwa se ni imana izenguruka isi yose umushaka ushobora kumusanga nko mu birunga akunze kuba yibereyeyo akunze kuba yibereye mu nyanja akunze kuba yibereye mu ndaro abantu baba baramwubakiye akunze kuba yibereye ahantu babandwa bakora imigenzo n'imiziririzo umushaka rero wamubona biba byoroshye rero witwaza inzoga y'amarwa ukitwaza ikigage cy'amarwa inzoga ya kinyarwanda irimo ubuki ukitwaza icyo kurya ifungura inyama iki cyangwa se ukitwaza n'ihene n'inka ugatanga ibitambo by'ihene n'inka ukamuhamagara akazi kakuvugisha biba byoroshye cyane okay reka rero dukomeze ariko tukiri kuri ugira ngo ushaka kuzavugana na ryangombe wishyura ibihumbi bitanu bakamushika bakamukura ikuzimu akaza mukavugana ukishyura ibihumbi bitanu ushaka no kuvugana na nyabingi biheko ho wishyura ibihumbi bibiri ushaka gushikisha ushaka kuraguza utanga amafaranga ibihumbi bibiri ugahura n'umukecuru ushinzwe ibintu byo kuragura no guhamagara za nyabingi n'umukecuru wahamagara kuri izi nimero kuko wenda ushaka nk'iyo serivisi ababikoramo reka nkubwire nimero zabo 073 9 18 4 2 8 reka nsubiremo iyi nimero ushaka kungushikisha ushaka kukuraguza uhamagara kuri 073 9 18 4 2 8 okay ndumva nimero wazanditse bagufasha cyane rero tugeze ku wundi mutumirwa wa kabiri murabizi ko tubatumirira imana 12
zabaye mu Rwanda. Izimana 12 sogokuru wanjye akaba yarazisengaga izimana 12, ariko yazisengaga kugira ngo amenye aho nubumenya agire gute. Sogokuru wanjye rero yaratunze, nawe yari umukire cyane, nawe yari afite ubutunzi yagiye akura ku mandwa. Reka rero twikomereze kuri sogokuru wanjye, mbabwira za mana nyine 12, tugeze ku yindi mana bita Nyabingi Biheko. Iyi mana rero bita Nyabingi Biheko yaturutse Karagwe k'Abahinda muri Tanzania. Iyi mana rero yiberaga hariya mu Ndorwa. Reka twikomereze rero iyi mana, abantu b'amajyaruguru barayizi cyane, ntago nahitindaho. Iyi mana bita Nyabingi Biheko. Nyabingi Biheko ni karibu, dore agatebe, icara, dore inzoga, dore inyama, icyo kurya, icyo kunywa, inzoga, ikigage ukunda cyane kirahari, amatara hari, inzoga, byose birahari. Icara utunga utekane, umwe, turagira ngo tukubaze Nyabingi Biheko, ese bimeze bite? Wowe ko twabona gufite abagaragu, tukabona ufite abaja, tukabona intore za Nyabingi zirahari ziragukaragiye, tukabona abana, ufite abana, ubundi Nyabingi, nyabyinshi, nyabyinshi, urumva ko hari ibintu byinshi. Ndamazina wagiye ugira bitewe n'ibigwi wagenda gukora. Yubavuga Nyabingi Biheko, abari ibigwi byawe Nyabingi Biheko, cyangwa se bavuga Nyabyinshi, abari amapeti yawe nyine. Wowe Nyabingi Biheko, watubwira ubutunzi twabona gufite, ko wagiraga amaku, ukagira abagaragu, ukagira ute, ese ubu butunzi nawe ufite waba warabukuye hehe? Waba warabukuye ku Mana yaremye ijuru n'isi? Waba warabukuye ku Mana y'isi ariyo Satani umwami w'isi, ariwe Satani, ariwe umwami w'umwijima, cyangwa waba warabikuye ku Mana Rurema? Ese Nyabingi Biheko, tubwire bimeze. Ese Nyabingi, tu wenda nari hari izindi mandwa zari ziri hano ku ruhande, zari zirimo kuvuga, harimo ni mandwa. Umva, ndashaka kubaza Nyabingi gusa. None se Nyabingi, ni wowe nshaka kubaza, se tubwire ubu butunzi bwawe wabukuye? Wabukuye ku mandwa? Byaba byaragenze bite se? Wabukuye ku mandwa ziwanyu? Imandwa ziwanyu ni ziriya zabaga I Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, niho ubu butunzi bwe wabora bukuye? Okay, sawa. Nimba buriya butunzi warabukuye I Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, okay, ni byiza. Ariko izo mandwa zawe zabaga hari I Karagwe k'Abahinda muri Tanzania, nizo ukesha ubu butunzi. Mubyibuke yuko uyu Nyabingi Biheko akazi ke ari ukuragura, akazi ke ari ukukora imigenzo n'imiziririzo, kandi abantu benshi n'abami n'abantu bakomeye bajyaga kwivuzayo. Ariko icyo twashakaga kumubaza ni ukumenya aho ubutunzi bwe yabukuye. Okay, ni karibu rero, utambuke ugende, uye unywe, ikintu cyose kirahari kandi kirateguye. Okay, tukirimo kubaza, hari n'abandi bantu twari dufite hano babatumirwa, ariko bitewe n'uko iminota igenda idushirana, iminota igenda yangirika, ndabona amasaha yacu arimo kwirukanka, dushigaje nk'iminota igera nko kuri 7, niyo mpamvu tutari bwakire n'abandi batumirwa. Okay, abandi batumirwa twaba tubihoreye, tukazabakira mu kiganiro cy'ubutaha. Okay, reka tureke uyu mukecuru agende, agende agire gute, tureke uyu mukecuru agende yiruhukire. Murabizi yuko uyu mukecuru yatanze, akaba yarapfuye, akaba yaragize gute. Ubu ngubu uyu mukecuru muvugana
ubu ni imana y'isi arimo kwiruhukira n'umumarayika arimo gutembera isi n'ijuru hose ibirere yaba muri Amerika agira yo muri Aziya hose arahazenguruka uyu mubyeyi nyabingi biheko nyabyinshi uyu mukecuru arimo gutembera umushaka wamusanga mu birunga umushaka wamusanga ku nyanja kunze kuba yicariye yaruhuka umushaka wamusanga mu ndaro mu majyaruguru mu ndorwa akunze kuba ariyo abantu bamwubakiye utuzu akunze kuba ari mu ndaro yiruhukira okay ni imana rero nyabingi biheko ariyo nyabyinshi twaganirizaga reka tuyireke yiruhukire noneho rero iyi imana yifatira ifunguro yifatira inzoga amasakara hari ibyo kurya inzoga y'inkangaza ikigage buri kimwe cyose kirahari reka rero tumureke twikomereze nyine wibuke ko iki kiganiro mukigezwaho n'ivuriro rya Kinyarwanda rivura indwara nyinshi iryo vuriro rikaba rikoreramo umumama ufite nimero ya 0793981482 iyi nimero y'uyu muganga ni 0793981482 kuvuga ngo uyu mumama avura diabete avura kanseri avura amarozi y'amategano amarozi y'amahuherano arayavura atanga umuti ugatera akabariro neza nko ku bagabo bacikiriza gutera akabariro byabananiye uyu mumama nanone avura indwara z'abana uyu mumama rero umushaka wamusanga kuri nimero ya 0793981482 uyu mumama rero avura amarozi y'amategano amarozi y'amahuherano amarozi y'amaryano avura abasazi biruka ku gasozi avura indwara nyinshi zananiranye uyu mumama atanga umuti ugatera kabariro neza atanga umuti ukagira amavangingo uyu mumama avura abadamu babuze ububobera guha umuti ukagira ububera ukagira amavangingo uyu mumama avura abakobwa bagumiwe abakobwa bazinze uyu mumama arabazingura uyu mumama aca n'imyeyo ku badamu bataciye imyeyo no ku bakobwa bataciye imyeyo uyu mumama rero nimero ye ni 0793981482 uyu mumama avura paralize avura umwijima avura impyiko avura umutima avura maso avura na paralize uyu mumama avura indwara zo ku ruhu inyuma cyane cyane nk'indwara z'amahumane avura indwara izo arizo zose z'uruhu akanavura indwara zo mu mubiri imbere indwara z'amaruzi atandukanye uyu mumama guha umuti ugakira uyu mumama rero agira n'umuti wo guhurwa itabi n'inzoga ufite itabi n'inzoga byarakujengereje ushaka guhurwa itabi aguha umuti ugahurwa itabi ushaka umuti aguha umuti ugahurwa inzoga akaguha n'umuti ugahurwa itabi kwikinisha byarakurembeje byarakujambije uyu mumama aguha umuti ugahurwa kwikinisha ugahurwa kwikinisha rwose ku buryo bihurwa burundu kumva ushaka kuruka uyu mumama rero agira imiti myinshi cyane igitandukanye umushaka wamuhamagara kuri 0793981482 ushaka kuragura aragurira 200,000 ushaka gushikisha ashikira 500,000 kandi ushaka no kuvugana na Ryangombe aramuhamagara mukavugana ushaka no kuvugana na Nyabingi Biheko aramuhamagara mukavugana okay mwari kumwe njyewe wabateguriraga iki kiganiro ubwo naho ubutaha tuzongera tubabwira indi episode ushaka ibindi bikurikiyeho no kumva ibyo twagiye tuvuga ikiganiro cyitwa Ogodis 12 imana 12 zabaye mu Rwanda izi imana 12 rero sogokuru wanjye niwe waziramyaga sawa so,